Etape ya Nyamata Kigali yasojwe witwa Manuel Tarozi w'ikipe ya Green Project hari mu gihugu cy'Ubutaliyani rero yegukanye iyo etape yangana na kilometero 115 n'ibice 8 kuva mu karere ka Bugesera ugera hano kuri Mont Kigali akoresha amasaha 2 iminota 58 amasegonda 53 aza rero asiga mugenzi amasegonda 32 uyu yitwa Stewart Mark umwaka wa ikipe ya Bolton Equities Black Spoke hanyuma rero uyu munsi nubwo uyu Manuel Tarozi yatwaye iyi etape ntabwo ari wambaye umwenda w'umuntu kubera ko witwa Henok Murbelhan uyu nguye rero akaba we ufite champion ebyiri za Afrika yaba y'umwaka ushize ndetse ni umwaka 2022 niwe uzifite hanyuma rero akaba we wambaye umwenda w'umuhondo kugeza magingaya hanyuma kuri iyi etape yurebye mu banyafrika cyangwa se abanyarwanda barero gasanga ko witwa Muhoza Eric iwe yaje mu mwanya 21 asigwa amasegonda asigwa iminota 2 n'amasegonda 4 akurikiwe rero n'umunyafrika iyo bumetike rumaze iminsi yambara umwambaro w'umunyafrika mwiza cyangwa se best African rider nisiganwa rero ryatangiye bona ko peloton iri kumwe ariko biza kurangira habayeho breakaway yabane mbere yuko binjira mu mujyi wa Kigali haje kubaho kwiregurupa cyangwa se kwegerana kwa peloton ndetse na breakaway abashyitsi 13 begera bafata abari bane bari imbere baza kuba gukora rero breakaway cyangwa se group y'abakinnyi 20 baje rero kugenda peloton icikagurika kugeza ubwo byageze binjira mu mujyi wa Kigali rwagati birangira rero witwa Nsengimana Jean Bosco icyo kimwe na Jean Paul Nsengiyumva binjira rero kuri Mont Kigali bayoboye umwe ari nyuma y'undi ariko bamanuka bajya ruriba aba bakinnyi nubwo baje kuba abasigara birangira witwa Manuel Tarozi ariwe uba ngiye imbere birangira rero iyo attack yakoze imugejeje mu Kigali ari uwa mbere ku rutonde rusange rero witwa Murbelhan Henok uyu n'umunyaritero kiri kipe ya Green Project Baldiani hari mu gihugu cya Abataliyani kuri mugo bari ku mwanya wa mbere kuri classement general akaba afite amasaha 23 minota 53 n'iminota n'ibyijana 9 akaba rero ariwe umaze kugenda igihe kitoya mu bandi bose amaze kugenda ibirometero 1054 na metero 500 Zoni Walter uyu ngwaje ni kipe ya Key 36.5 Pro Cycling Team agarere kipe mu gihugu cy'Ubutaliyani akaba niyo mu gihugu cya Espagne akaba rero afite amasaha 23 iminota 33 bijana 9 baranganya ibihe ariko amategeko ya UCI akaba avuga ko mu gihe abakinyi banganya kuri classement general bareba imyanya bagiye bagira mu etape yandi yarangije cyangwa se yasojwe bityo bagata babona umukinnyi wa Mel Safe Liam Junior urambe mwenda w'umuhondo yaje kutakaza uyu kiri kipe ya Star Quick Step Devil Team akaba rero asigwa amasegonda 2 uwitwa De La Porte Victor akina kipe ya Total Direct Energy akaba asigwa amasegonda 4 abasigwa amasegonda 8 barimo Budjak Anatoli wa Terengganu TSG akaza Muhoza Eric nawe yamaze kugabanya ibihe cyangwa se yamaze kongera ibihe ku mwanya we wa classement general akaba kuri ubu asigwa amasegonda 8 aho kuba amasegonda 11 iyo bumetikeri uyu nguyu rero we arasigwa amasegonda 12 mu gihe Main Kent nawe munamuziko ari umunyafrika y'epfo ukomeye cyane kino makipe akomeye cyane hari ya ku mugabane w'Uburayi akaba nawe asigwa amasegonda 18 ku munsi wejo bakabaza kina etape ya nyuma kuri cyumweru ya Canada Olympia munamuziko mwaka ushize yatwawe na mugishamo hizo amaze kuba asezera cyangwa se asezera mu isiganwa cyangwa se yabandona ubwo rero ku munsi wejo akaba atazaba hari kugira ngo abe yasubiramo ayo mateka muri iyi etape baturimo n'abatera ngo batandukanye barimo Rwanda Form aragira ko rero inugura matera barakongeza umusego umwe nugura bijira guhe imisego itatu Marina arakuririmbira inzira zose cyangwa se aho etape isorezwa Rwanda Form twari tumerewe neza cyane kubera kuryama kuri matera zacu ikindi nabonaga n'abakinnyi bari bahagaze neza nubwo bari bamaze iminsi 7 banyonga ariko kubera kuryama kuri matera za Rwanda Form bari bameze neza cyane hanyuma uyu munsi kuri etape ya 7 hari stand hari cyangwa se aho umuntu yabariza matera Rwanda Form cyangwa se kubadira zibanyu bari hano hafi yego barahari hani Nyamirambo hari umudira kimisagara aho twagiye tunyura hose mu nzira bari bahari ndetse na Nyabugogo inzira zose muri Kigali hari abantu baduhagarariye aho wakenera matera iyo ari yose ukayihasanga abanyakigali by'umwihariko hano amagare asorejwe muri Mont Kigali aho twagiye tunyura mwagiye nyuma ya buri stage mutanga ibihembo ndetse mutegura ibitaramo Marina bataramira uyu munsi uyu munsi bo murabateganyiriza iki n'uyu munsi twabateganyirije byinshi uyu munsi Marina nkuko bisanzwe muri turarari twabateguriye yuko mukanya turi buze kugira igitaramo turi kumwe na Marina ndetse hari na promotion y'umusego turimo gutanga urimo kugura matera turimo kumwongeza umusego w'ubuntu
Ikindi hari produit nshyashya twashyize ku isoko turimo kumenya kubwira abanyarwanda yuko hari produit bita super executive iyo matera aho ushobora kuza kuri Rwanda Farm cyangwa se ku baduhagarariye mu gihugu hose ukabaye hasanga Applaudissez pour l'équipe Green Project Bardiani qui a fait coup double aujourd'hui. Et le voilà, le jeune érythréen Henok Mulberhan qui va enfiler le plus beau maillot, le plus beau maillot, la plus belle tunique, le maillot jaune autour du Rwanda pour sa deuxième fois. Ah, le fausse mita Henok here. Henok had the yellow jersey on the third stage of the tour of Rwanda. On the fourth stage, he did not get it back. On the seventh stage, he goes with his yellow jersey, exchanging it with the one who had it yesterday on the sixth stage. But today, the only name, and the only name, is the African champion. And today's stage, yellow jersey holder, Mr. Mulharban Henok. Let's get to the BTN TV. Ahani kuri mu Kigali, ngende bihigo sadam. Nkuko bigarukwaho mu buhamya bwabo byabayeho twaganiriye aba baturage b'igitsina gore bakomoka mu miryango y'abasigajwe inyuma n'amateka barahamya ko hakiri ibibazo bibabangamiye ku bijyanye n'imibanire ndetse no gushakana n'abandi badakomoka mu miryango imwe kuko nyuma yo kwiyitaho bagasa neza babenguka n'abasore batandukanye bakagirana urukundo ndetse bikagira naho bashakana ariko ngo nyuma abo basore n'abagabo bamara kumenya ko bagore bashatse bakomoka mu miryango y'abasigajwe inyuma n'amateka bagahita babirukana ibintu bavuga ko bidakwiye kuko ngo ari ukubanena no kubatesha agaciro bikabagiraho ingaruka zitandukanye ndetse bigatuma bahora n'ipfunwe n'intimba ku mitima bagahora bitinya ku buryo ngo bibabera n'inzitizi mu mibanire n'abandi banyarwanda bakomoka mu yindi miryango kibazo dufite nuko bakundana natwe bazi ko turi abahejwe inyuma n'amateka bagaruka nyine bakatubwira ngo tuzabana bagaruka nyuma ati ni mucu nari narashakiye piri Kigali biza konanira ariko ari cyo cyakindi hari giye warashatse mu muryango ababyigategwa nyine kugira ngo utanduka n'umugabo wawe bigategwa no babyeyi ariko akumvira akavuga ati dere wazanye ubwo ko ntashaka washaje wagiye gushaka mu batwe ubundi wabonaga basa kugeza kuki ubu wari warabuze abandi bakobwa washaka ugasanga rero natwe iyo ntimba turayihorana mu mutima ntanubwo izigira ituvamo kuko niyo ngeze n'ahandi hantu wenda n'undi musora wenda ari no kuntereta icyo kintu gitakinza mu mutima nkavuga ati se wawe ndibyo yankoreye n'uyu nguyu nawe ningenda nkabana nawe cyangwa se wenda nkabankundana nawe bizageraho n'ubundi ababyeyi be bavuge bati dore uyu nubwoko bubi n'ubundi wazanye baratunena pe ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Rulindo buravuga ko imyumvire ndetse n'imikorere nk'iyo bidakwiye hagataho ngo ubuyobozi bukaba bugiye kumeza urugamba rwo guhindura iyo myumvire ndetse no kwimakaza gahunda ndu umunyarwanda nk'uko bisobanurwa na Mutsinzi Antoine umuyobozi wungirije w'akarere ka Rulindo ushinzwe iterambere ry'ubukungu iyo myumvire ikwiye guhinduka myumvire ikwiye guhinduka nuko twese tugomba gushyira imbaraga muri ndu umunyarwanda umunyarwanda rero ivanaho ibyo byose niba mukunze se bakaryama nakamutera inda kucyo gitekereza nyuma akavuga ati no uyu nguyu kucyo mutekereza nyuma kandi akumva ko atagomba kumushaka cyambere no gukomeza kwigisha kunda nziza ya ndi umunyarwanda twese twumva ko turi kimwe uretse gusendwa no guhambirizwa riva nyuma yo kumenya ko bakomoka mu miryango y'abasigajwe inyuma n'amateka aba bagore n'abakobwa baranavuga ko nyuma yo gusendwa basigara bahanganye n'ibibazo bikomeye dure ko ngo kenshi na kenshi babirukana batwite cyangwa se bakaba baranabyaye Gaston Nirembere BTN TV kuko abana bacu bari barabuze iyo makaye yo kujya ku ishuri natwe twarabuze pfa na ruguru tujya guhingira 500 twayaza tukabona ntacyo nari butumarire n'umwana ngo ajye ku ishuri ariko kirenga yaragobotse muri imyaka 5 yose umwana wanjye yiga mu kabiri ngo ntihageze aha bagarukaga ku kamaro k'umusore witwa Kirenga Fred utuye mu murenge wa Karangazi amariye bamwe mu babyeyi batuye muri Musenyi aho ngo uyu musore yiyemeje kwigomwa muri bicyo afite agasubiza abana ku ishuri bacikirije amashuri by'umwe ari kubatishoboye kwikubitira ngo akaza gutangirana n'abana 20 ariko ngo kuri ubaka bamaze kugira abana 25 asobanura ko iki gitekerezo yakigize agendeye ku buzima bubi kuriyemo mu gihugu cy'Ubugande dore ko ngo byanamuviriyemo gucikiriza amashuri ye akifuza ko nta mwana wacikiriza amashuri nyamara ngo abone hari cyo yamufasha agakomeza kwiga nitwa Kirenga Fred akarere ka Nyagatare
umurenge wa Karangazi natekerejeho kubafasha ubuzima bwanjye nako byameze neza ndabaye imibere mibi none unavuga ngo ndagira ubushobozi ukuzamuka Imana agira ikintu inange icyo nazashikaho ari cyo nazakora ndakorera abagenzi banjye cyangwa abaruna banjye ejo azaza abana b'igihugu ndatangira gucyo ndava mu buhinzi ubuhinzi niwe ndakasikanye ndakora n'igitekerezo natangiye gutekereza nabo natangiye kubafasha bibiri cumi n'icyenda niwe natangiye kuzana ibitekerezo uko bafasha ndasanga batakaje amashuri y'agahinda nisubiye mu mutima wanjye navuga ngo ndataye amashuri kubera imibere byanjye mibi none ndi kureba n'abana bageze hanze bari guta amashuri ndavuga ati rero ibyo nafite bikeya ukanze ndashoboje ndafata ayo nashoboye kubisubiza kuri primary natangiye kubasubiza kuri primary ari abandi batakaje amashuri ari P1 P2 P3 P4 P5 ndakomeza kuzamuka nabo ndabagurira ibikoresho uniform school fees gutyo nagenda nabasubiza ku mashuri ndetse n'abandi uyu munsi bageze kuri sini rero nuko natangiye kuzamuka wari watangiranye abana bangahe utangira gufasha natangiranye abana 10 20 tanya 20 abana 20 ubugeze bangahe ubu ngo uburyo nagenda nzamuka ndageza abana 25 Nduwa Yezu Jean Paul n'umwe mu bana bari baracikirije amashuri yabo bitewe n'ubushobozi buke bw'ababyeyi be ariko kuri ubu akaba yarasubijwe mu ishuri n'uyu mugira neza nawe yavuze akamuri ku mutima kuri ubu buzima bwanjye mu bintu bijyanye n'imyigire turetse hanze bwari bumeze nabi kuko na makaye ahagije nagiraga na makaramu ajya kudufasha nari maze igihe nicaye kubera inifomu arazitugurira tujya ku ishuri aradukurikirana guhera icyo gihe najyaga nsindwa nka yadufashe niga mu mwaka wa kane ngiye kujya mu mwaka wa gatanu mu mwaka wa kane nabaga uwa mbere nkaba n'uwa kabiri ariko aho dufatiye hose nsigaye mba uwa mbere kugeza na n'ubu sinewani mu gihembwe cya mbere nabaye uwa mbere ugereranyije muri make ubuzima bwarahindutse kubera ko dusigaye twiga neza ibikoresho tubufite bihagije nta kibazo ababyeyi babo bana bafashwa n'uyu mugiraneza witwa Kirenga bo bavuga ko ntacyo bamwitura uretse kumusabira imigisha myinshi dore ko ngo bafatiye runini mu buzima bwabo bwa buri munsi ukindi nashimira uyu mugabo uyu musore Kirenga nari mfite umwana natangiye kumurera afite ukwezi kumwe nyina kimara gupfa yaritanze aranyegera amukamishiriza imyaka itatu uwo mwana wanjye nawe arahangaha mwaba ngaba yujuje imyaka itanu kabiho Janine uyu mubyeyi Kirenga niwe mwana w'abana bacu pe twaramubahaye kuko ibikorwa yabakoreye ni birebire cyane na byinshi ntabwo twabona uko twabivuga kuko abana bacu bari barabuze iyi makaye yo kujya ku ishuri natwe twarabuze pfa na ruguru tujya guhingira 500 twayaza tukabona ntacyo nari butumarire n'umwana ngo ajye ku ishuri ariko Kirenga yaragobotse muri iyi myaka itanu yose umwana wanjye yiga mu wa kabiri ubungubu ntihageze ubungubu Kirenga umwana wanjye yiga mu wa kabiri abo wa kabiri ntashobora kujya munsi wa kabiri ubu nta kibazo afite Kirenga ni umubyeyi nta nicyo twamunganyisha muri iki gihugu cyacu ni ukuvuga ngo ntago ari we ufite amafaranga menshi yaba yabasha gufasha ariko afite umutima wa kimuntu waturutse mu babyeyi be nawe rero Imana ibimufashamo icyo namwifuriza Imana izakomeza imufashe nawe akomeza dufashe aba bana bacu nabo bakomeye bashobore kwaguka bajya imbere ni ukuri yagize neza ndamushimiye uyu mugiraneza wiyemeje gufasha aba bana yakomeje avuga ko bitewe n'uko aba bana bamaze gukura bamwe bakaba barageze mu mashuri yisumbuye ubushobozi bwe ngo butakibasha kubakwira bityo ngo akaba ariho ahera asaba umugiraneza uwo ari we wese waba ufite umutima ufasha kuba yagira icyo akora agatanga uruhare rwe aba bana bagakomeza kwiga ibibaho cyane kuri yari abana uyu munsi bageze kuri senior umwe yabonye grade 1 yabonye amanota meza cyane bamamagara ku kigo rero kuri ubushobozi bwanjye buceya kuri adageze ahantu batangiye kundusha ubushobozi bageze kuri senior basabye amafaranga menshi ndasanga sinshoboye ndamufashe ndamushyira kuri 9 iyi munsi arika kuri 9 niyo amanota ye iyi munsi yasohotse afite amanota meza cyane none yabaye uwa mbere
icyo ndasaba cyangwa umuntu wese afite umutima cyangwa ndetse n'abayobozi ndetse ukunguko leta yacu irimo zafasha cyangwa urubyiruko ashobora twese tuwafatanya tuzamura aba ngaba abana bakomeza kwiga bamonera ku matelefoni kuri telefoni 0784 4 28 5 6 yego Inzego z'ubuyobozi zisumbuye zo muri aka gace abana baherereyemo twifuje kuvugisha ngo twumve icyo bavuga kuri iki gikorwa cy'ubutwari cy'uyu musore ntibyigeze bidukundira. Gusa umuyobozi w'uyu mudugudu yashimangiye ko uyu musore afatiye runini ababyeyi batari bake, ndetse ngo uretse kubafasha aba bana gusubira ku ishuri, hari n'abandi babyeyi batandukanye ngo afasha mu kwishyura umusanzu w'ubwisungane mu kwivuza binyuze mu matsinda mato yagiye aremera aba babyeyi. Bikagaragara ko uyu musore aramutse abonye abamutera ingabo mu bitugu ashobora kuba yafasha n'abandi bagiye batandukanye. Dore ko bimwe mu byari byatumye ateranya aba bana ndetse n'abo babyeyi kuri uyu munsi hari harimo no kubashyikiriza amakayi ndetse n'amakaramu nka bimwe mu bikoresho bifashisha ku ishuri. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Nyagatare.